Akira, akira. Umva se, natwe wowe reka nkwereke, kiriya nabonye ari ikibwa, reka nkwihere. Akira nkwihere no kuri iri tabi, noneho wumva ukuntu biraba biryoshye. Kare wabyumvise? Gasomeshe, gasomeshe, gasomeshe sha, gasomeshe. Wabyo, wabyo. Ndabona wewe warabimenyerega, njyewe nakubonagamo umuniga. Akira. Bababonye sha, turi mu biti, nta kintu turimo. Yewe, uno mupeti twa turi kuba nta nabona muhayiri. Oya, ngesho. Bite byawe? Wiki, vuga cyane numva ariko. Ni meza. None yewe, reka ibi si no reka ni ibiki na ntabwo yanyweyeho. Mani, ngandebera umukiga nese uramani wigeze mana nyagasani basi ubu ushaka iki? Ye, ushaka iki? Nese njye nakoze iki mani wigeze kirara kaka wiki akwe mana nyagasani? Jewe ahubwo nje ugiye guserera nanjye ese ko nk'ibi bintu Niwe yabimpaye. Wiki, vuga cyane numve. Niwe yabimpaye. Yewe, wabiguhaye jewe papa arakunsahita ubwo reka turebe. Gabanya mani, uvuga kigumye yamereza ahubwo ingofero yanjye. Bese ingofero yanjye. Mani, ibi bintu bireke mani. Mudugu, wampabaye. Bundi nyatse namukozi. Na kandi gusinda gende mudugudu. Ajya na wiki nako i mani i byancanza ahubwo. Mwese ubundi wakwica. Mani, uyu mwana uri guhiga ibintu oya. Njyewe ntabwo reka reka. Wabinyweye wenyine se Pascal? Ntabwo namuhaye. Habe. Ibi bintu ni ibiki? Mana nyagasani, none ameneye inzoga we, turicana we, turicana we, turicana. Yego, ameneye inzoga, mana nyagasani we. Ameneye inzoga we. Ndamwica, ndamwica, ameneye inzoga. Mani, reka nkugire inama. Urumva? Ntukajye mani uha umwana ibi bintu. Uragura indi mari, uragura indi. Ngo guki? Ngo ndiguki mani? Uragura indi, uragura indi. Reba umwana. Ngo sha. Umwana yasinze yapfuye yaboze. Mayi. Uracyabinywa? Sha wampabariye sha, ubwo uragura irindi. Reba iki cyana nacyo kiracyari kumwe. Uri kunywa ibiki sha? Se mani wareka ibyo bintu. Ako. Reka nkugire inama nyine. Urabona uyu mwana nyine uri guha ibi Aka biyobyabwenge. kana nakajya amatwi, kana njye nagakunze yewe we, aka kana sawa. Se mani wagiye wumva. Kandi wanga kumva ukumvira ngi. Ariko ngo wumvira. Wanga kumvira umuntu. Wanga kumvira umuntu. Ukumvira injere. Na rero Sha wewe ko nta nama zawe, ko nta nama zawe nkeneye, nta nama zawe nkeneye. Nkugire inama nyine, ibi bintu bizakwica, birakwangiza, byangiza mu bihaha byawe, Yego se. bikakwangiza ndetse n'ahandi hantu henshi, byangiza n'ubuzima bwawe n'iterambere. Ubu se uzigeza kuki? Yewe se. Sha ubwo niki nafi? Uzi icyiza cyo kunywa itabi? Bituma udasaza kuko upfa ukiri muto mana. Reka nyamara ibintu mba nkubwira ntaje sinzi ibyo uba wize. Yagabanya wewe izo nama ubwo ni njye nana. Ese sha waretse kunywa Wakareka aka kana iki cyana ariko uba ukiri muto. Mureka ariko. Wamureka kwinywera. Aka kana ewa kamenya ahubwo reka ngayagukira isomere. Ndumiwe noneho. Isomere. Sha have sha Uretse wize ibyo bintu. uretse ariko urimo biki isomere ranze. Cyangwa uyu mwana wa Ndisha kukana. Ajya kuyemera. Yacu uba isomere. mwana reka nkubwire. Yacu isomere. Mwana, Wareka uyu kwinywera. uyu mwana ibi bintu. Wewe waje kumbangamira cyane. Wambangamiye. Nkubwire nyine, umva reka nkubwire, urumva? Eh. Wowe reka nkubwire, urumva? Ntukajye umwana ibi bintu rwose ni bibi mwana, ni bibi, ni bibi rwose. Ni bibi mwana, mwana, ibi bintu ni bibi, birica nawe birakwangiza. Reba wararangiye uba Nabaye wikokoye, iki? imbeho twe yatwishe twifubitse. Mufite imbeho. Reba Zuba urwara riri rwatangiye gusindira ukuntu uri kundeba udashaka. Ari gusinda. Oya nta kintu. Oya nta kintu ari kuba. Reba nawe uba uri kundeba ubundi. Uri kundeba nambaye umwe ikote risuti. Wambaye agasenge. Ikote rirasuti. Ntabwo wambaye. Ngwiki Hari ikote mbona wambaye ikote wambaye ikote kuko ndagaza. risute nyine. Uri umujama wewe rega ntabwo Mbwira ukuntu ikote risa. Hmm? Mbwira ukuntu ikote risa. Ubururu. Iki ngo ni ubururu. Ubururu. Ariko noneho njyewe umuhungu nakure. Si ubururu. Ni ubururu wambaye ubururu. Umusatsi wanjye usute. Umusatsi wanjye usute. Umwe. Simbona Niko sha. umwe. Wewe reka nkubaze. Urumva? Reka nkubaze. Nambaye ikote risute. Umukara. Eh? Umukara. Wowe urabyibuka sha kuperi. Oya kariki. Kuperi. Zana hano. Dore uwo mwana. Mugarure. Cyaranjyanye cyangwa ko ninywera. Sabura bundi rwakujyana gahe. Nora runu ngana ngagere nama ngagere beke. Oh no cyane rijyanga naza gucura rimaze. Ese ko baba cya kintu yakimaze noneho naza kurimara. Wewe ararimaze. Ninywera. Aha. Agaseminari. Mwagace gace gace. Dore wewe sha umeze neza ahubwo. Kiriya kintu kira hajya buriya cya kigabo cyakugejeje mwaransize nge. Narabirukankanye muransize. Cyakugejeje. Cyanyugeze hariya. Buriya cyari ko tutabonana kandi twarabonana. Wewe ahubwo usigaye Nyuma y'igihe gito yaje kumuha ibiyobyabwenge dore uko byamugendekeye. Bayo Wa sha. mwana. Byaje Ayiwe! kurangira apfuye yishwe Dore bindangiriyeho n'ibiyobyabwenge. abantu bana umunywa itabi mwajya bangira inama kenshi none aha Bikurangiyeho. Ayiwe, Genda.